Uzanamumbwire ko ibintu by'imikino byo kugeza hano njyewe ntabikunda. Ni ukuri mbabarira rwose, ugiye kuyagushakira nzayaguha, ntugire ikibazo. Umva mukumva kuri telefone tuvugana hasi, narega wicaje n'amabuno yombi uratetse, uzi iwanjye ugafata modeli ntunanyishyure. Si tugeza kuri iyo nzu ntayikodesha? Si wowe mbaza unanyisha n'imyotsi hano, wagira ngo ahangaha muraragura. Uraje ufashe ibyo kurya, rega ufashe amavuta, ufashe iki, utereye ku bitugu uramanutse, uje guteka, umbwira ngo mu gitondo urazana ntuyazane. Mbese uri ikiragi ko utavuga kandi wowe waraje wikopesha uvuga? Ndabona wambaye n'agasa niba kakuguriye se. Umva, ntacyo atazaguha, ariko nawe Mu bupfubyi no mu bukene bukabije Gihozo abamo ndetse na murumuna we, amadeni yaje kuba menshi, ariko aba n'imbarutso ikomeye y'urukundo rwe na Vincent. Sinzigera nemera ko aba bantu babana. Ku rundi ruhande, Mulisa, inshuti ye bakundanye ndetse bakabana muri ubwo bukene, ntiyishimire ko yatera imbere cyangwa se ngo akore ubukwe abane na Vincent. Azabane nyirinkunda kwinginze kugira ngo aho ba papa na mama batabaye bazahambere. Reba uriya mugabo ukuntu angana, ni mukuru. Noneho reba imyaka afite ubu ngubu, ku myaka ye uzaba Yakaniye aravuga ko atazemera ko ubukwe bwe na Vincent buba, ahubwo ko umwe muri bo azahasiga ubuzima. Filime yitwa Inyiturano iri guca kuri channel yitwa Vita TV. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Nzagukunda. Nanjye nzagukunda. Mpaka Yesu aje. Niko ndabona wambitswe n'impeta. Gusa umuntu wabaye. Neza neza, Vincent arakwemeje, ageze n'aho kwambika impeta. Kora subscribe ujye ubona notification uyirebe mu buryo bukoroheye. Iki ni cyo kibazo gihari, ni cyo kibazo ko umeze gutyo. Uri gutinda chéri, tugenda. Nusi ni Utubabarire. ibiki? Ni birebire. Kubera iki se? Badusanze aha ngaha batwica. Bandi saba. Mbese ntabwo wari uzi ko Anita yari amaze igihe baramufunze? Nari mbizi ko akingiranye. Ndamubohoye, ariko ibyo ari byo byose bari baradukuriye. Muracitse. Yego, aha ngaha urabizi ko bahazi, rero ntabwo dushobora kuba hano, ahubwo reka tugende. Shayi muri Ubundi se kamarade ari hehe? Se twabahisha mu Kamarade ari hehe? Kamarade Nta yaragiye. telefone mfite, chéri wanjye nawe nta telefone afite. Sha, mwahise Sinzi uko twabahisha mu muzatubona. nzu se basi. Ariko turagiye. Mwaretse se twabahisha mu nzu? Mama Iribagi, ni birebire, tuzababwira. Basi. Umva, ubwire kamarade uko byagenze, sibyo? Sha. Mama Iribagi, bye bye, tuzababwirira. Cyavuvu ese wami cyane cyavuvu amakuru nkubariye tutabwira, murabyumva cyangwa ntabwo mubyumva? Amagambo ni abiri. Eh? Turi gushaka uwo bita Emile n'uwo bita Anita. Ngo ki subiramo uvuze Baherukana iminsi itarangiye. Uzi ko wagira ngo turi gukina nama, muri kubona turi gukina nama? Ntabwo muri gukina. Urabizi. Nta bageze ahangaha. Ntabwo bigeze bahagera, bashize iminsi 3. Vuga, uravuga. Ni ukuri kose. Ubwo nibwo muti mumena hasi. Izina ry'Imana baba bari hano, Imana yo mu ijuru yandika Imana. Ntabwo Ntaba twababeshya. Nitubabona. Nimwabona mutwice, nta kibazo. Mutwice, mutwice. Yes boss. Nta bari hano, ariko biragaragara ko banyuze hano. Twigendere. Mujye kubura ubuzima bwanyu. Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje umurere wose, nkomeje kubona ko ibintu tureshye, nkomeje kubona ko ahangaha uwo bita Emile ndetse na Anita bakomeje kwiruka cyane, ndetse bakomeje guhunga uwo bita Are. Dore ko ahangaha mwamaze kubona ko Are azanye umwicanyi, ndetse bari guhiga Emile kugira ngo nibamara kubona Emile ubundi bamwice. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Kangaha turi kubona ko Emile ndetse na Anita ibintu bitoroshye, two turi kubona ko ahangaha gucika bigoranye cyane. Niba koko wizeye Imana kandi ukaba wizeye yuko urukundo ruzatsinda, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen, amen, twe kuko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana iri bwaze kuba yatuma Emile ndetse na Anita babasha kuba bagumana, ndetse aha ngaho bita Are uri kubahiga atari bwaze kuba yabona cyane, yuko twamaze no kubona ko aha ngaho bita Are ameze nk'uwo yafashe GPS akayishyira kuri Anita. Ngira ngo ko aha ngaho bita Are ari kugenda areba muri telefone avuga ati: "Ndabona bakatiye aha ngaha, ndabona ari aha ngaha baciye." Ese noneho bizagenda gute? Kangaha ibintu bitoroshye, ko tubonye ko aha ngaho bita Anita ndetse na Emile bakomeje kwiruka amasigamana, ko bakomeje guhunga, bakomeje kwiruka bavuga ati: "Tugiye kuba twagenda gusa situzi niba muzongera kutubona, kuko nta telefone dufite kandi na Anita nawe nta telefone afite." Ese noneho bizagenda gute? Kangaha ibintu bikomeje kuba byayoberana, noneho kangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha, ko muri kubona ko ino filime yacu iri kugenda igaragaza udushya twinshi cyane. Gusa ndagiye ko noneho ino filime yacu igiye kuba yagera ku musozo, ndetse ibyo bishimwe mwifuzaga, ndetse ibyo bishimwe mufite amatsiko mugiye gutangira kubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mugiye kuba mubona ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarajya, kandi Rugemwa nawe agiye kuba batangira kumukoraho iperereza. Ese noneho Rugemwa azabigenza gute? Rugemwa ari bwaze kuba yacikira cyane, ko twamaze kubona ko ahangaha bita Rugemwa ndetse na Fabiola ubwoba bwabatashye, ubwoba ari bwose. Ese noneho bizagenda gute? Kango bita Fabiola afite ubwoba bwinshi, ndetse Fabiola akomeje kubwira Rugemwa ati: "Noneho Anita naramuka acitse, Anita naramuka agiye, ko ibyacu biraba birangiye, noneho kangaho no muhungu ngo ni Are araza kuba yatwica cyane." Yuko navuge kangaha Nyirantambure ndetse na Fabiola ndetse na Rugemwa bamajije kuba barya amafaranga menshi Are, bamubeshye yuko Anita azaba uwe, ndetse bamubeshya ibintu byinshi. Ngira ngo ubwishe ibitangaza bagiye bamwizeza, bamubwira ati: "Anita azaba uwawe, Anita tuzamuguha." Ahangaha arakabaha amafaranga menshi, ndetse ngira ngo abonye amafaranga yagiye abaha menshi cyane. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byatangira kugeraho biryoshye cyane. Dore kangaha navuge ko uwo bita Cyusa agiye kuba yakora agashyi, uwo bita Cyusa agiye kuba yatungura Fabiola cyane. Kangaha Cyusa agiye guhita amenya ukuri kose, Cyusa agiye kumenya yuko ibi byose byabaye ari Fabiola wabipanze, ndetse ari Fabiola wapanze kuba yafata Iribagiza ubundi akamuha uburozi, ubundi Iribagiza agahuma. Ese noneho bizagenda gute? Kanga Iribagiza akomeje kuba impumyi. Noneho ahangaha ko ibintu muri kubona ko ibintu bitoroshye, ko muri kubona kanga bita Iribagiza ari mugenda kenshi, ndetse Iribagiza ari mu bubabare bwinshi. Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Kanga bita Iribagiza ibintu bitoroshye. Noneho kanga muri kubona ko Iribagiza ari mu gahinda ndetse n'umubabaro mwinshi, avuga ati: "Ndimo numva uburibwe bwinshi mu maso yanjye." Ese Iribagiza azabasha kuba yakira ko twabonye yuko ahangaha bita Fabiola ari wapanze byose? Mwabonye ko Fabiola ari wohereza abicanyi, ubundi bakajya kuba bafata Iribagiza, ubundi bakamushyiramo biriya bintu mu maso. Ese noneho bizagenda gute? Umunsi Cyusa abimenye, umunsi Cyusa amenye yuko ari Fabiola bikoze, noneho kanga bita Fabiola azaba agiye mu mazi birakandanga. Mwabonye ko Cyusa nta bintu by'imikino, mwabonye ko Cyusa agira umujinya mubi cyane. Ngira ngo mwabonye ko Cyusa umunsi yafashe Fabiola, ngira ngo wabonye ibintu yamukoreye. Ese noneho bizagenda gute? Ko navuga ko ibintu bigiye kuba byakongera kwisuramo, ndetse ko navuga ko ahangaho bita Fabiola ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse ahangaho bita Ari nawe agiye kuba yatungurana cyane. Ndabizi ko nafite amatsiko menshi kandi nakomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa agace kagiye gukurikiraho no kagiye kuza rumwe, ndetse agace kagiye gukurikiraho karaza kuba kabatungura cyane, dore ko mugiye kubona ibyo mutari mwiteze, ndetse mugiye kuba mwatungurwa cyane n'agace kagiye kuza cyane, ko mugiye kuba mwabonamo ibintu bidasanzwe mu gace kagiye kuba kakurikiraho. Rero nawe niba koko ugeze aha ngaha bwa mbere, ukaba turakanda subscribe kandi ukaba wifuza kujya umenya buri kimwe cyose gikurikiraho muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndagira ngo ukande subscribe kugira ngo tuzajye tubona kandi ukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ubimenye mu ba mbere. Rero nyaboneka gerageza ukande kuri subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza kandi ibintu birusheho kuba byaryo. Twikomeje, nkomeje kubona kango bita mama Iribagiza nawe akomeje guhatiriza avuga ati: "Ngomba kuba najya kwa Rugema, ngomba kuba najya kwihura na Rugema, ubundi nkagira ibibazo mwibariza cyane." Yuko ahangaha twakomeje kubona ko umugore wa Kamarade akomeje kubwira mama Iribagiza ati: "Wijya kwa Rugema, wigiye, kuko Rugema ngiye kuba yagiye mu rukiko, ibyo wifuza kuba mumaze uzabimubariza mu rukiko." Ese noneho bizagenda gute? Mama Iribagiza najyayo azavayo amahoro? Ariko mwabonye yuko Are ameze nk'umusazi, ndetse Are wagira ngo baramuroze, wagira ngo Are bamutumye Anita. Ngira ngo ubonye ko ahangaho bita Are akunda Anita ndetse akanakabya cyane. Ngira ngo ubonye ibintu ahangaho bita arakora by'ubusazi, ndetse wabonye yuko yabwiye Fabiola ati: "Nindamuka ntabanye na Anita nzabicira kandi nzahera kuri Fabiola." Dore ko noneho navuga ko ahangaho bita Anita ubwo yamaze gucika, noneho navuga ko Fabiola adafite ikintu cyo kuba yasobanura, ndetse na Nyantambara na Rugemwa badafite ikintu cyo kuba basobanura ari bamubwira ukuntu uwo bita Anita yacitse, bamubwira ukuntu Anita yacitse. Kandi twabonye ko ahangaho bita Anita yari yamajije kwemera Are yuko bagiye kuba babana, ndetse yari yabwiye arati: "Tugomba kuba twajya kubana mu murenge, ndetse tugasezerana, tukajya kwibanira, kuko nanjye ndagukunda." Nabwo ko ahangaho bita Anita yakinye agakino keza cyane, ndetse yari ari kubeshya Rugema ndetse na Fabiola, ari kubabeshya. yamubeshye yuko ibintu byose yabyemeye. Gusa navuga ko biriya byose byabaye ari Anita ndetse na Emile bari babipanze. Ngira ngo abonye kwanga bita Emile ndetse na Anita yari yamuhaye telefoni yo kuvuga bari. Navuge ko ahangaha bita Anita yari afite telefoni, ndetse iriya telefoni ni Emile wari wayimuhaye nk'uko mwari mwabibonye. Rero iriya telefoni niyo bagiye bavuganiraho, ndetse amubwira imipango yose, amubwira n'ukuntu ibintu byose bigomba kugenda, amubwira ukuntu agomba kwerekana yuko ibintu byose yabyemeye kugira ngo babashe kuba bamurekuza, kugira ngo ahangaha bita Emile azabone ukuntu azamukikisha. Ngira ngo mubonye ko ahangaha bita Emile yakoze agake, ndetse Emile yatunguye Fabiola cyane. Ese noneho imipango ya Fabiola yari yapanze yo gufata Emile ubundi bakamubeshyera yuko yafashe umukobwa ku ngufu iraza kuba yakunda? Ko navuge ko ahangaha bita Emile agiye kuba yabaho mu bwihisho bukomeye cyane, ndetse Emile agiye kujya kwibanira na Anita. Ese nawe urabishyigikiye yuko Emile na Anita bajya kwibanira? Nawe ujya muri comment ubitubwire, koko nimba nawe umushyigikiye, nawe ujye muri comment ubashe kuba wabitubwira kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kuryoha. Kandi nawe utwereke yuko ukunda Emile ndetse na Kamado bakunda cyane, utwereke yuko nawe wifuza yuko urukundo rwabo rwakomeza gutera imbere, ndetse baguma kwibana, ndetse bagaguma gukundana cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha urukundo rwari ruryoshye, ngira ngo ubonye ko ahangaha ibintu bimeze neza cyane, ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Emile ndetse na Anita ibintu byari biryoshye, ubona ko bameze neza, ubona ko bishimye, ubona ko urukundo rugeze aho ruryoshye. Ese noneho bizagenda gute? Ari bwaze kuba yamenya ahantu Anita yagiye? Ari bwaze kuba yamenya ahantu Emile yajyanye Anita? Ese noneho ari bwaze kuba yakora iki? Ko navuge ko ahangaha wita Are agiye gushaka abicanyi benshi, ndetse agiye gushaka abicanyi bagahiga Emile, ndetse agatanga itegeko rivuga yuko nibamara kubona Emile nta kindi kintu bagomba guhita bamwica. Ese noneho Emile ari bwaze kuba yacika ibintu? Emile ari bwaze kuba yabihungire? Ko navuge ko noneho ahangaha ahantu bigiye kugera ari ahantu haryoshye cyane, ndetse na filime yacu igiye kuba yagana hiryoshye cyane, si no kuba yagana ku musozi cyane, yuko navuge ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwa ibyo yahishe imyaka myinshi, Rugemwa ibyo yanze ko bimenyekana byose bigiye kuba byajya ahagaragara cyane, yuko navuge ko polisi igiye gutangira kuza gukoraho Rugemwa iperereza, bagiye gutangira kumukoraho iperereza, bakamenya buri kimwe cyose, ndetse bakamenya byose, bakamenya n'urupfu rwa papa Iribagiza, bakamenya ibintu byose uko byagenze, bakamenya n'imitungo yo kwa Iribagiza ahantu iri. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwa ari bwaze kuba yabigenza gute? Rugemwa ari bwaze kuba yahungira cyane, yuko navuge ko ahangaha musaza wa Iribagiza namara kumenya amakuru yuko Iribagiza amajije kuba yahuma, ugiye guhita ubona umujinya wa musaza wa Iribagiza, ugiye guhita ubona umujinya wa Rurangirwa, ugiye guhita ubona ko Rurangirwa agiye gutangira gushyira imbaraga mu bintu byo kwa Rugemwa, ndetse agiye gutangira guhiga Rugemwa hasi no hejuru, amubaza impamvu bafashe Iribagiza ubundi bakamuroga. Ese noneho bizagenda gute nibimenyekana yuko biriya byose ari Fabiola bikoze? Nibimenyekana yuko ari Fabiola bikoze, noneho bizagenda gute? Ko navuye kwa ngaha Fabiola nawe ibyo biraza kuba birangiye. Mbere yuko dukomeza, nagira ngo nkwibarize akabazo gatoya cyane. Ese wowe ubaye uri umucamanza, wowe ubaye uri gucira Rugemwa urubanza, urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe? Jya muri comment nawe utubwire imyaka wumva wakatira Rugemwa ndetse na Fabiola ndetse na Nyirantambara. Utubwire imyaka wabakatira ubaye uri umucamanza, ukavuga ati wenda bakatiye imyaka 10 cyangwa bakatiye umwaka umwe. Ese urumva bakwiye kuba bakatirwa imyaka ingahe? Ese bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu? Nawe jya muri comment utubwire igihano wumva waha Rugemwa kugira ngo nawe abashe kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, kuko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nta keze, kandi muri kubona ko Rugemwa yakoze ubugome bukomeye cyane bw'indengakamere, kandi muri kubona ko yiteguye no kuba yakora ibindi byaha byinshi. Ese noneho bizagenda gute? Rugemwa azafatwa? Rugemwa ibyo bizagenda gute? Rugemwa ibyo bizarangira gute? Mbere yuko dukomeza rero, ndagira nkwereke filime iri guca ibintu hirya no hino, dore ko ino filime yakomeje kugenda ivugisha benshi, ndetse benshi bayitegereje amatsiko menshi cyane, ndetse benshi bari kwibaza uburyo izasohoka, bari kwibaza igihe izasohokera. Gusa nteguye ko ino filime ugomba kuyisanga kuri Kamarade Films. Nyarukiro nawe ukore subscribe kugira ngo umunsi yasohotse uzayibone mu wa mbere. Reba ino filime nawe utubwire uko wayibonye, ndetse utubwire imba kuko nawe wifuza kuba wayireba, ubundi nkurangire ahantu urabwaze kuba wayisanga. Buriya filime zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba, Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'akataraboneka yitwa Urw'Ibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade, ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza. Gusa ikibazo gihari, ntabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. Reka nze mpite mbikoherereza. Nongeremo iki? Ntacyo, reka nze mbikore. Yes sir. Wow. Ese umugore wa Kamarade arakomeza kubyihanganira? Kugira ngo ugende yivanze hano. Ku rundi ruhande, Emile ni murumuna wa Kamarade, amwishyura kaminuza, ndetse icyo ashaka cyose arakimuha. Gusa umugore wa Kamarade atangiye kumukunda. Urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora. Eme, please. Sinshobora, please, no. Oya, ntabwo ibintu nabikora, please. Wanyumvishije, Emi? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Ese murumuna wa Grace kamenye ko aryamana na Emile arabivuga? Uca inyuma mukuru wawe, nk'uwo mukuru wawe waje agasanga mwahuje urugwiro, kandi umaze kwigira inshyanutsi. Wapfuye arihuta. Ese kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we bizagenda biti? Ntuzacikwe n'iyi filime, ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa 9 kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment, gerayo ukore subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urwibanga. Bizagenda gute ribagiza? Bizagenda gute? Ese ko twamaze kubona ko ahangaha bita Fabiola biriya byose ariwe bipanze, ndetse Fabiola ariwe wapanze buri kimwe cyose. Ese Fabiola bipanze agamije iki? Fabiola kugira ngo apange kugira ngo bagire iribagiza impumyi ari Fabiola yari agamije iki? Fabiola niki kintu yari ategereje? Nawe ni amatsiko menshi, kandi nawe nicyo kintu gikomeje kugenda ukibazaho cyane. Gusa ndagira ngo iyi filime igiye kuza none agace kagiye kuza ari umuriro. Mbere yuko dukomeza nagira manze nkwereke filime nziza cyane, filime igiye kuba yaca ibintu, ndetse ku bantu mukunda filime nyarwanda n'iyi nayo ntigucike. Ni filime nziza cyane igiye kugaragaramo abarigenti muri filime nyarwanda nka Rugemwe ndetse Fabiola ndetse na Nyantambara, bose bagiye gutangira kugaragara muri ino filime. Nyarwanda ntukwiye gucikwa n'iyi ngiyi. Ubu noneho Bonflix yabateguriye filime idakwiriye gucikwa yitwa Ntibavuga Barababara. Iyi filime iragaragaza ubuzima butavugwa burimo ibikomere n'amarira y'abana batotezwa n'abakababereye ababyeyi. Iyi filime kandi izagaragaramo abakinnyi bamaze gufata imitima ya benshi muri sinema nyarwanda barimo Fabiola, Rugema, tutibagiwe na Mr Rwiri. Iyi filime irasohoka vuba ikazajya inyura kuri YouTube channel ya Bonflix. Ntukwiye gucikwa n'iyi filime, ndakurahiye. Ngira ngo nawe wamaze kubyumvira ko yuko ari filime nziza ndetse ari filime igiye gutangira gucishwa kuri Bonflix. Niba rero ushaka kugira ngo urebe ino filime kandi ushaka kugira ngo uryoherwe na sinema nyarwanda, ngira ngo unyarukire kuri Bonflix ukane subscribe kugira ngo umunsi ino filime yasohotse uzayibone mu ba mbere. Twikomeje, mwamaze kubona ko ahangaho bita iribagiza ibintu bitoroshye, mwamaze kubona ko iribagiza yamajije kuba yaba impumyi. Ese noneho bizagenda gute? Iribagiza azakira? Niba rero koko wizeye yuko iribagiza azakira ndetse ukaba wizeye yuko Imana izakora ibitangaza ubundi iribagiza kongera kuba yareba, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen, utwereke ko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izakora buri kimwe ndetse Imana izatabara iribagiza kongera kuba yabona amaso, iribagiza kongera kuba yareba. Dore ko twabonye ko ahangaha byose ari Fabiola biteguye, ndetse ari na Fabiola wohereje uriya mwicanyi akajya gutera iribagiza biriya bintu mu maso. Ese noneho bizagera gute? Twamaze kubona kango bita mama iribagiza yatangiye kuba yabwira uno mugore wa Kamarade ati nawe uri umwanzi wanjye, nawe uri ufatanyije na Rugemwa, nawe ntabwo njya nkwizera kuko nawe ushaka uri kuneye ushaka kugira ngo ugende ubwire Rugemwa buri kimwe cyose. Ese noneho bizagenda gute ahangaha ko twamaze kubona ko mama iribagiza atari kwizera uno mugore wa Kamarade? Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Ese noneho mama iribagiza ko akomeje kwanga umwana we Bruno bizagenda gute? Ese uri kumva mama iribagiza akwiye kuba yaguma kwanga umwana we? Urumva mama iribagiza akwiye kuguma kwanga Bruno? Ese Bruno yaba afite ikihe cyaha ku buryo ahangaha mama iribagiza akomeza kumwanga, ndetse mama iribagiza asigaye amubona akabona yuko ari Rugemwe? Urumva ko ahangaha ari ikibazo gikomeye cyane, ndetse ari n'ikibazo urumva ko ahangaha mama iribagiza ashobora kuba afite ihungabana rikomeye cyane rituma abona umwana we yaragize akabona yuko ari Rugemwe, akabona ari amaraso ya Rugemwe ari kumutemberamo. Urumva ko ahangaha ari ikintu gikomeye cyane. Ese noneho bizagenda gute? Mama iribagiza azongera kuba yabona Bruno amubone nk'umwana we, no kugira ngo amubone nk'umwanzi we Rugemwe azongera kumubona amubone nk'umwana we. Ndabizi ko nawe iki kintu uhora usengera, ndetse nawe iki kintu uhora ufite amatsiko menshi, gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuryoha, kandi ugiye kubona ko ahangaha wita mama iribagiza agiye gutangira gukunda Bruno. Ugira ngo mwumvishe ko ahangaha mama iribagiza yavuze ati sinzigera njya mu rukiko na rimwe Bruno akiri ahangaha. Ese mama iribagiza yaba ashaka gukora iki Bruno? Urumva ko ahangaha mama iribagiza afite urwango rukomeye cyane, ndetse asigaye yanga umwana we Bruno ku buryo asigaye amubona akabona yuko ari Rugemwa. Urumva ko ahangaha mama iribagiza aramutse abonye Bruno impande ashobora kuba yanamwica. Ese noneho bizagenda gute kangaha ibintu bigiye kuryoha? Noneho kangaha navuga ko imigambi ya Fabiola yose yari yapanze yo kuba bagira ngo bagire gutya bafate Emile ubundi bamubeshyire yuko yafashe umukobwa ku ngufu, navuga ko byose bigiye kurangira. Dore ko ahangaha navuga ko bita Emile agiye kwiberaho mu buhungiro, ndetse agiye kujya kwibana na Anita kure cyane, bagiye kujya kubana nta muntu n'umwe ubatesha umutwe, ndetse bagiye kuba bahunga ku buryo ahangaha bita arazamushaka, ndetse na Fabiola ndetse na Nyantambara bazashaka Anita. Bakamubura. Ese noneho bizagenda gute? Kangana avuge ko bita Anita yakinye rugemwe ndetse na Ari yabakinye agakino keza cyane. Ngira ngo abonye ko ahangaha bita Anita yari yemeye yuko agiye kuba yabana na Ari, ndetse buri kimwe cyose bambwiraga yari yacyemeye, ubona ko ari guseka, bazi ngo wenda ibi byo bambwiye byose yabyemeye. Ngira ngo ubonye ko ahangaha yabwiye arati nagukunze, nzajya kubana nawe. Ngira ngo ubonye ko byose ahangaha bita Anita yari ari gukina agakino keza cyane, ndetse Anita yakinye umukino mwiza cyane wo kugira ngo abeshye Rugingo ndetse na Fabiola, ubundi bakamwemera kuba bamuha freedom agasohoka hanze. Ngira ngo wese ubona ko ahangaha yari wagira ngo yari yapanze n'uwo bita Emile. Navuga ko ahangaha ari agapangu bose bapanze. Ngira ngo navuga ko atari ibintu byahuriranye, kuko ahangaha navuga yuko ahangaha bita Emile ndetse na Anita bari babipanze yuko Anita agomba kuba yakwemera buri kimwe cyose kugira ngo babashe kuba bamurekuza, ubundi azaze kuba yamukikisha. Ese noneho bizagenda gute? Kangambwa amajije kubona ko ibi ari byiza cyane. Mbere yuko dukomeza, nagira ngo manze wumva aka karirimbo uwo bita Anita ndetse na Emile baririmbye, wumva yuko bari kuvuga ati ndagukumbuye nawe ndagukumbuye. Wumva yuko ari akaririmbo keza cyane, ndetse ubona yuko ari akaririmbo abaririmbaga bose kabavuye ku mutima. Ndaza nyuma y'aka karirimbo dukomeza tureba ibigiye kuba byakurikiraho, ndetse tureba n'igitangazo kigiye kuba cyaba Iribagiza akabasha kuba yakira amaso. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Ngira ngo nawe uri kubibona yuko ahangaha ubita Emile ndetse na Anita bishimye cyane. Ngira ngo uri kubona ko ibyishimo byabasanze. Ese noneho biraza kuba byagira gute? Biraza kuba byabaga amahoro, cyangwa ahangaha ubita Anita bari bwaze kongera kumufata? Cyane yuko ahangaha Anita noneho yongeye gusubira kwa Rugemwe, atakongera kuhacika, atakongera no kuba yasohoka. Cyane yuko ahangaha ubita Rugemwe ndetse na Fabiola baba bamaze kubona yuko ahangaha uno mukobwa ngo ni Anita, ibintu byose babwira baba babeshya, batakongera kuba banamwizera, batakongera kwizera yuko koko ibyo ari kubabwira ari ukuri. Ngira ngo mwumvishe ko ahangaha ubita Anita yabwiye kamarade ati, yabwiye Emile ati icyo nzakora cyose cyaba cyose nzaguma ngukunde, niyo bafata bakashyira muri uno muriro, ndetse niyo bamfata bakandasa amasasu nk'igihumbi, njye nzaguma nkwikundire, nta kintu kizantandukanya nawe. Ese urukundo rwabo nawe urarushyigikiye? Nawe ndagira ngo ujye muri comment rugire ijambo rimwe ubabwira, kugira ngo tureke ko nawe urukundo rwabo urashyigikiye, kandi nawe wizeye yuko bazabana, wizeye yuko Imana izaguma kubashyigikira mu rukundo rwawe. Mwamajije kubona ko ahangaha ubita Isimba atangiye kuba yashira, yatangiye kuba yatekereza ku byabaye byose, atangiye kubona yuko ibyo yakoze byose atari byo, ndetse atangiye kumera nk'aho ari kubyicuza, atangiye kubona yuko ibyo bamubwiraga byose atangiye kugenda abibona. Ese noneho bizizanye gute? Twamaze kubona ko ahangaha bita Isimbi yahisemo kuza kwibera umuhinzi no kugira ngo atange umwana. Yongera ngo ubonye ko ahangaha bita Isimbi yaje kuba yajya kwibera ahantu mu cyaro kugira ngo abashe kuba yarinda umwana we. Ese ibi bintu Isimbi yakoze nibyo? Ibi bintu Isimbi yakoze azabishobora? Ese Isimbi guhinga azabasha kuba yabikora? Dore ko twabonye ko ahangaha Isimbi ibintu byo guhinga atigeze abikuraho, ndetse ibintu byo guhinga atigeze abimenyera. Ese noneho bizagenda gute? Ibya Isimbi bizarangira gute? Ese noneho Cyusa we namara kumenya yuko Isimbi yagiye mu cyaro ndetse abayeho ubuzima bubi cyane, bizagenda gute? Ese Isimbi azababarira Rugemwe ndetse na nyina Ntambara, azabasha kuba yabaha imbabazi? Ese ubaye uri Isimbi, wababarira Rugemwe na nyina Ntambara, ukabaha imbabazi, ukabababarira? Nawe ujya muri comments tubwire, kugira ngo ukomeze kutwereka yuko wadukurikiye, kandi ukomeze kutwereka yuko nawe ukunda ino nzira, ukunda ino filime Nzira y'Umusaraba, kandi nawe koko uyikurikirana umunsi ku munsi, kuko muri kubona ko ibintu byatangiye kuba byageraho biryoshye cyane, si ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Dore ko turi kubona kwa ngo bita Anita, turi kubona kwa ngo bita Anita ndetse na Emile ibintu byaryoshye. Turi kubona kwa ngo bita Anita ndetse na Emile biyemeje kuba bakwibanira. Ese bizagenda gute? Ibi bintu bapanze bizacamo? Ese Imana izaguma kubarinda? Nawe ndabizi ko nawe aricyo kintu ufite amatsiko, ndetse kandi nawe aricyo kintu ukomeje kuba wakwibazaho cyane cyane, yuko navuga ko ngo wita Are agiye gushyiraho abicanyi bagomba guhiga Emile, ndetse agiye gutanga itegeko rivuga ati Emile nimuramuka mumufashe muzahite mumwica, nta yindi bivugano, muzahite mumwica. Ese noneho Emile azabasha kuba yacika? Emile azabasha kuba yacika aba bicanyi bagiye kuza kumuhiga, bagiye kumuhigana na Anita? Bizabasha kuba byakunda? Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu bigiye kuryoha, noneho urumva ko ahangaha.